Uko ariko abahungu umenya batandukanye n'abakobwa, iyo bigeze ku nda bararemera. Ndakubwira ngo ujya kumva ukumva igufwa ryaha munsi ahandi umwana aba ari umutwe uri muri pelvis. Ugira ngo wagira ngo ibana du uragenda ukavuga. That is so true. Uragenda ukavuga mana. Noneho byageze aho ku nda ya mbere y'umukobwa nta kibazo nari mfite rwose. Uretse kwa kundi uyu mwana yakuze araremera, ibiro byiyongereye, ukumva waremerewe, ukagenda nyine nk'akanyamasyo gake gake. Ariko umwana wa kabiri ho noneho nagize ubu ndavuga: "Mana yanjye, uku kuguru ndacyagufite cyangwa ntabwo nkigufite?" Nkajya numva hari n'ubwo naryamaga Ibinya. Ikinya. Ibinya mu maguru Ibyo ngiye bikamfata. kuvuga, ukajya kubyuka bikanga. Ukajya kubyuka bikanga. Noneho nimba ari ikintu cya mbere kigora iyo inda ibaye nkuru, kwihindukiza waryamiye uru ruhande kugira ngo uzajye ku rundi ruhande. Ahangaha ni ukugira ngo n'abagabo, buriya nimba ari kimwe mu bintu bya mbere bifasha ni ukwakompanya umugore wawe utwite. Ntabwo umugore utwite umutererana gutyo ngo wigendere uvuge ngo aragustresheje, ngo reka ngahora ataka, Ngo niyo ngahora hormone. mugize gutya. Wagakwiye kuba uhari, kuko nimba ari ikintu hari igihe rero nicaye, wenda suppose nk'umugabo wagera muri salo, njyewe ndi mu cyumba, noneho nashaka kwihindukiza nkumva ntabwo ari kunyumva, kandi telefone ukabona iri hirya nanone nta nubwo uri kuyigeraho. Noneho nkavuga: "Se nk'ubu mvuze induru kugira ngo yumve ko nkeneye ko aza akankurura, basi nteguka nkabona kwihindukiza." Wenda yicaye, ni mu by'ukuri araza akaguhindukiza, ariko kuba atari kukumva ako kanya, ukumva wahita usakuza ngo kugira ngo agire.